Yo broski, uyu ni P1 promoter. Kora subscribe tujye tubana gatanu ku kandi, kubera yuko amakuru mba mfite ninjye mu promoter wa mbere muri East Africa uko updatinga kandi akaguha amakuru y'ibyamamare mu murongo ku murongo, kandi nka updatinga neza nkuha ya makuru afatika, nawe ya makuru wasangiza inshuti cyangwa ukabakorera share bakaba baki-updatinga. Uyu munsi nkugarukaniye inkuru ya The Ben. Urabizi ko agiye gutura icyana mu mago muri uku kwa 12, ubukwe buzitabira n'ibyamamare bitandukanye hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Ubukwe bwamazwe no kwemeza ko umushuti wa The Ben Magara, umuhanzi ndetse n'umukorege we mu kazi uwo bita Ngabo Medali, ngazitabira buno bukwe. Ariko noneho ikintu cyafashe indi ntera cyangwa se ikintu cyarushijeho kugenda kivugwa muri ubu bukwe bwa The Ben ni igiciro The Ben yashyizeho ku gutaha ubukwe bwe, kubera yuko byumvikana ko ubu bukwe bwa The Ben buzabera muri Kigali Arena. Hashobora kuzaba harimo abantu batumiwe kuri invitation gusa. Niyo mpamvu The Ben yashyizeho access, aravuga ati umuntu ushaka gutaha ubukwe bwanjye, ariko mu byitondemo, umuntu ushaka gutaha ubukwe bwanjye kuri online kuri YouTube ni inote y'ibihumbi 50, ni amadolari 50 papa. Ni ukuvuga ngo rero inote y'ibihumbi 50 kimara kuyibona cyangwa se uyifite kuri mobile money cyangwa se ahandi, fa kuba yuzuye inote y'ibihumbi 50, wowe umenye ko ubukwe bwa The Ben uzabukurikirana gatanu ko kandi mu ishusho ya HD, ariko biragusaba iyo note y'ibihumbi 50 itava igiceri na kimwe ugakurikirana ubukwe bwa The Ben live. Ariko icyo kunywa n'icyo kurya ngira ngo urabyumva, kubera ko uzaba uri iwawe cyangwa ahandi hantu hatandukanye uzakigurira, ndakubwiza ukuri. Ariko The Ben aciye impaka kubera yuko udafite ayo mafaranga gukurikirana ubukwe bwa The Ben. Nukureba amafoto nukureba amafoto, udafite amafaranga, ufite amafaranga nukureba amashusho, kuntu byose bigenda ku murongo. Kora subscribe tubane gatanu ku kandi, nkufitiye amakuru menshi cyane. Ari umuhanzi muri iyi minsi wabuze, tugomba kumenya ngo yaburiye he. Umuhanzi wari ukomakomeye wadutagamo amahita ariko twaramubuze.